Showtime Nubona kashi jawiri bjana Uchiriho na chivazo Mwanga kure kuri na wate mkachujeta Uguni chili, teturi biz Kujiri ngona na chobja kumarira Uri bossi, turji noti Izi nizo chensi Katurja yu kwezi Rufu uzi makanjari sawa Reka turji foto mukanyura posi tinga Nako banyira Chigaruza ikaba Twe ntago twize science Ibyo byari bya zamani Tujyane kubikora niko Nkwataka sinagupfusha ubusa byabaricya Urimo burira sina Nihomba homboka Izi nizo chance yeah. Katurya y'ukwezi Ndumva ubuzima kanjyari sawa Reka turye foto mukanyura positinga Ntabwo banyira Rwanda kazi ivuriro Hindempori Clinic riherereye ku Kimisagara ahateganye na station SP hari aba specialiste guturuka mu gihugu cya Nigeria bavura indwara zikurikira indwara z'amarozi zituruka ku myuka mibi n'abakurambere ndetse n'indwara zifata umubiri wose muri rusange tuvura umuvuduko w'amaraso diabete na rubagimpande asima hepatite B na C indi specialty dutanga umuti ku bagore n'abakobwa bifuza kubyara abahungu dutanga umuti wo gucimyeyo wongera amavangingo ku bakobwa n'abagore tubafitiye umuti utuma umugabo ataguca inyuma cyangwa umugore wishakiye sibyo gusa tukuvura kwikinisha kugira intanga nke kubura ubushake mu gutera akabariro impyiko amibe infeksiyo na trikumunasi hamwe na Dr. Rio from Nigeria duherereye ku Kimisagara ahateganye na station SP Kubifuza kutugana mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri nimero zikurikira 07 8 13 92 92 95 Hindempori Clinic gira ubuzima bwiza